kutubonani mukani nya kazura so nya ukwaje kazura kazura jambo so kazura je dusimwera abana baje nite siba bya none suri ya gafana Emmanuel ni umunyiginya ariko kwa puru wa uyu gafana ambasaderi gasaga je si mwera abona no kwaje ne uyu ngo uyu yaranda Bibere mu mitungo
nanjye nkabisangisha n'ibyo nzi mugiye impamvu bizi kuko mama nawe yari mu Rwanda nk'imbere n'abandi wabo bose barinze gukiwiye bamara mu bisesero yego babeshye ruri akayisha makerema ise wa Josiane se wabona Josiane uyu nguyu wabaye Nyampinga w'u Rwanda bizi popularite n'umuhungu se wabo akayisha makerema uwategekaga prefegitura kibi ariwe n'uherutse gufatirwa mu Bufaransa ejo nako kuba bita Pierre Kayonza baramufashe bamufashe ariko Abafaransa babikora babizi kuko kuki batanze kabuga bari bamufite bamwica bamuhanuye mu ndege